Bite inshuti zanjye, nizere ko meze neza nkuko mpora mbivuriza. Nitwa Christine Nyirahamana. So video y'uyu munsi tugiye kuganira ukuntu umuntu yakwita ku buzima bw'intekerezo se cyangwa se ubuzima bwe bwo mu mutwe. Kwita ku buzima bwawe bwo mu mutwe birashobora gufasha kumva ufite umunezero, kwigirira icyizere no kwihangana. Irashobora kandi gufasha guhangana n'imihangayiko. Iyo ufite mu mutwe hazima nyine, iyo uhitaho biragufasha guhangana na za stress, kumenyera guhindura no kubaka umubano ukomeye. Inyungu z'ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Ubuhanga bwiza bwo guhangana. Urashobora kwiga uburyo wakemura ibibazo bitoroshye. Rimwe na rimwe nitwe twitera stress, ugafata ibibazo nk'icumi ugashaka kubirangiza mu munota umwe cyangwa se kubirangiriza hamwe. Ntabwo wabishobora. Ibyiza ibibazo byose ufite ubishoboye ukabyandika ku rupapuro ukavuga uti mfite ikibazo iki n'iki, ikibazo iki n'iki. Warangiza kubyandika noneho ukavuga uti okay, ngiki kibazo cya mbere mfite, nkeneye kuri haruwaye, niki nakora kugira ngo ndi haruwaye, nkeneye kuva muri ubu bukene, niki nakora. Ukavuga uti ngomba kwiga gusevinga cyangwa se kubika, nta gaspillage y'amahera ugomba gukora. Ugakora liste, ukareba ibintu byose ufite mu nzu, none ukajya uteka ukurikije ibyo ufite, cyangwa se ukajya guhaha ukurikije ibyo ufite. Mujya mubona amavideo yose nkora, rimwe na rimwe mba naguze bike, ukundi kwezi nkagura byinshi. Impamvu mba nabigenje kuriya, mbere yuko njya guhaha ndabanza nkazenguruka inzu yose aho mbika ibyo kurya, storage yanjye yose aho mbika ibiryo, nkavuga ko mfite amakaroni zingana gutya, mfite spaghetti zingana gutya, ibintu nk'ibyo. Noneho nkavuga nti okay, ukwezi gutaha ntago nzagura spaghetti, ntago nzagura amakaroni, ntago nzagura umuceri, ibintu nk'ibyo. Aho iyo ubigenje gutyo, ukwezi kwa mbere ukoresha make kuko hari ibyo uba ugifite. Ariko iyo uvuze uti ngiye guhaha, ngizo za makaroni, ngizo ibirayi, ngibyo umuceri, kandi uracyabifite, ni hamwe usanga dufite ibiryo byaboze. Kandi hari abantu benshi bashonje hanze, ugasanga ugiye muri magaze yawe usanze ibirayi byaraboze, byarapfuye, ugasanga ni byinshi, ibitoki byaraboze, kandi hari benshi bishwe n'inzara. Ibyiza rero mbere yo kujya guhaha, kora liste y'ibyo ufite, ukavuga uti okay, mfite ibi n'ibi, nkeneye sauce tomate, nkeneye amavuta, nkeneye amazi, ibintu nk'ibyo. Ariko nujya guhaha utabanje kureba, ni hamwe uzasanga, najyaga mbikora singiye kubeshya, ugasanga ibyo ufite mu nzu nibyo wahashye. Ariko iyo wakoze liste y'ibyo udafite, biragufasha, birakorohera kumenya uko bigenza. Anyways, ako karagaciyemo. Kunoza kwihesha agaciro. Urashobora kumva ufite icyizere mu bushobozi bwawe n'agaciro, kumva ko wifitiye confidence. Ariko confidence ntabwo bivuze ngo uzamure intugu urebe ko abandi nyine ntacyo bibabwiye, ntacyo bamaze kuri wowe, ukareba abandi ukumva nyine ntabwo ari oya. Kwigirira icyizere ko hari icyo ushoboye, kwiyongera kwihangana. Urashobora kwiga uburyo bwo kuva mu bintu bibi hanyuma ukagarura ubuzima bwawe. Niba hari character mbi wari ufite, ushaka ikintu cyose cyatuma uva muri izo character mbi, kandi zose character bitangirira hano mu mutwe. Ubugome butangirira kumva ko ugize ishyari ry'akana ugashaka kumwica, ugize ishyari ry'akana ugiye kumwararaza. Twumvikane oya, dukontorora ubwonko. Burya abantu bararaza abandi ntabwo babishimiye ibyo ubuzima bwabo, kugira ngo bahishe ibyabo rero bajya kuvuga abandi, kugira ngo berekane ko bo ibyabo yebana ni good kabisa. Oya, ibyiza rero uwo mwanya ufata ujya kwararaza kanaka, shaka ikintu wakora kikaguteza imbere, kikatuma uva muri iyo situation urimo, ituma wihisha
ukajya gukoresha iby'abandi. Nihangane ubwo navuye muri sije nta kundi nyine. Anyways, kongera umunezero. Urashobora kumva unyuzwe mu buzima bwawe kandi ukumva ufite intego. Ni gute wakwita ku buzima bwawe bwo mu mutwe? Urashobora kugabanya imihangayiko. Guhangayika no kwiheba, wita ku buzima bwawe bw'umubiri n'ubwenge. Imyitozo ngororamubiri buri gihe. Iyo ukoze siporo birafasha mu mutwe. Siporo arafasha mu mutwe cyane kabisa, aho nabivugaho kuko nanjye iyo nkoze siporo mba numva umubiri urambutse, mba numva no mu bwonko nsa naho ndi relax, cyangwa se numva meze neza. Ibyiza rero ntago bivuga ngo nzatanga amafaranga njye muri gym. Nawe ushobora kuzana gym mu rugo. Ndumva narabohereje video ko nkora siporo mu rugo. Twe nk'iyo hakonje cyane hanze nyine uravuga uti Yesu we, undajya muri gym kweri? Oya, zana gym mu rugo. Yizane nyine ukorera iwawe. Ukavuga uti nta mwanya wa siporo mfite. Oya, ufite icyo cyumba kimwe, igizeho igitanda kuri koti imwe, wigize amavarisi ahandi, ahantu h'umuntu umwe ntago wahabura ngo ukore siporo. Byose nitwe tugomba kwita ku buzima bwacu. Ikindi, gutekereza ibishobora gufasha gusinzira, kuva kunoza ibitotsi no kugabanya ububabare. Muri make, ntabwo mvuze ngo mujye muryamira, ariko ujye ugerageza byibura uryama amasaha 8. Niyo abantu bakuru ubundi bakagombye kuryama. Ariko se niba uryama amasaha 3, mu mutwe ntabwo haba haruhutse bihagije. Kandi wirinde ikintu cyitwa stress. Ndabizi muri iki gihe ibintu byose bitera abantu bose stress, ariko shaka wumva ikintu niki kintera stress, niki kinteye guhangayika muri iki gihe. Wicare hasi uvuga uti mpangayikishijwe na ruwaye, mpangayikishijwe niki nakora. Ubundi usenge Imana iguha imbaraga zo guca muri izo ntambaro uri muracamo. Ngiyo video nari mbafitiye, murabizi ko ndabakunda cyane. Mukomeze busangiza ama video yanjye n'abandi. Tuzasubira muri video bitaha. Bye guys.